bivuze nyobora komisiyo ishinzwe gutegura igahunda ya GMT 2024 ariko kandi ni komisiyo ikomerejeho umwaka ushize twatowe umwaka ushize tukongera kugirirwa icyizere uyu mwaka so rero nkuko mubizi buri mwaka abanyarwanda n'inshuti z'abanyarwanda bibuka abatutsi bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 by'umwihariko rero aba sportif nkatwe mu vuma sportif ariko ko ni commission iri under comité olympique so rero ni mu rwego rwo kwibuka aba sportif so ni ibikorwa rero ama federation na za association zo muri sport zitegura hagati y'amatariki dushiraho ariko kenshi bari nko kuva ku itariki 14 cyangwa 15 mu kwa kane mata kugeza muri mbere yo kwibohora mbere ya July so rero muri ayo mezi ma federation na association zitegura gahunda za sport kugira ngo twibuke abakinnyi abatoza abantu bose bari muri vuma sportif muri urwo rwego rero ubu nkuko bivuze ishuri ya 30 abanyarwanda n'inshuti z'abanyarwanda twibuka ariko natwe aba sportif muri cyaki gikorwa nakubwiye muri amezi atatu kuva mu kwa kane kugera mu kwa karindwi gutangira dukora izo gahunda ubwo rero turaza kureba ngo zitegurwa nabande zitegurwa gute kugira ngo twinjire mu gikorwa neza ariko nagira ngo mubanze mwumve icyo gikorwa kimaze nuko giteye nuko cyatangiye kuko mbere barabikoraga ariko mu 2013 no cyatangiye gutegurwa na za confederation zishamikiye kuri comité olympique rero uwo mwaka twaraburangije umwaka ushize hitabiriye za federation zigera kuri 18 muri icyo gikorwa hari hiyongereyeho 3 mbere y'umwaka wabanjirije ari 2022 rero umwaka ushize cyagenze neza kandi twagize federation nyinshi n'ibikorwa byinshi byabaye uyu mwaka rero nabyo turacyitegura commission nkuko wabivuze igizwe n'abantu batanu nkaba naranongeye kugirirwa icyizere cyo kuyobora ubwo rero hari inama dukora nka komisiyo zibanziriza very soon n'ejo irahari yo kugira ngo dushyire igikorwa ku murongo neza duhe ibitekerezo komite olympique kuko niyo ihita yandikira za federasiyo zisaba gutanga gahunda gahunda ni ukuvuga ngo federasiyo ikizakora imikino aho izayikorera itariki imikino nyaba kimeze ite bakaduha gahunda noneho twebwe komisiyo tukigiye gahunda kugira ngo tumekinge sure ni bangahe barimo ni za federasiyo zingahe ziri conform bazakorera he bazakora ryari kugira ngo tubitegure neza noneho twongere tubihe komite olympique nk'abadukuriye ari no mu buryo bwo gushakisha bije nkwibutsa ko iki gikorwa giterwa inkunga na ministeri ya sport mu buryo bw'amafaranga ariko no mu bitekerezo no mu bindi bikorwa ariko tugakorana na komite olympique na mino bumwe kuko usibye iyo mikino ya sport ibaho n'ibindi biganiro habaho na message tuba dufite dutanga muri urwo rwego rwo kwibuka kuko nkuko tubizi turibuka kandi twiyubaka no muri sport rero murabibona kuva muri 1994 aho sport igeze malgré cyangwa despite ibyo byabaye genocide yakorewe abatutsi yatwaye n'ubuzima bw'abakinnyi n'imiryango yabo n'aba sportif habarimo kwibuka ariko bidufasha no gukomera no kwiyubaka muri sport twebwe nk'aba sportif rero igikorwa ntikiratangira ariko duteganya gusohora inzandiko dusaba za federation gutanga izo gahunda kugira ngo competition zitangire kuva itariki 14 z'ukwa kane kugeza mu mpera z'ukwa gatandatu so rero ni igikorwa giteguwe neza nka komisiyo inshingano twahawe tuza gukora neza kandi twizera ko uyu mwaka bizasumbya imyaka yashize turateganya gushaka federasiyo zigera kuri 30 zitabira iki gikorwa nabivuze ko umwaka ushize twagize federasiyo na asosiyasiyo 18
ntibyoroshye kugira ngo ubone izindi 12 ariko turo turifuza kandi turakora ibishoboka turebe ko byagera kuri 30 binahuze nuko turi no mu myaka 30 tugeze ku myaka 30 twibuka genocide yakorewe abatutsi cyane cyane ababishwe muri cyo gikorwa ki giteyison no hari ibintu bibiri hari ubushobozi sinabwo nta bushake ariko hari na usanga gahunda muri aya mezi abiri cyangwa atatu bafite izindi gahunda za championa hari ingero nyinshi hari na usanga uyu mwaka babigiyemo baparticipate umwaka utaha ntibaboneke cyambere kubera ubushobozi abandi nabo kubera programme z'imikino yabo dufate nka football baba bari batangiye igikorwa cya championa y'amahoro igikombe cy'amahoro n'izindi gahunda cyo kimwe n'izindi federation ariko rero ubu nkuko wabibonye mu nama y'ubushize twakoze assemblée générale twasabye ko nibindi bikorwa ntabwo ari ngombwa ngo uwo munsi uwitirire w'icyo gikorwa gusa ishobora kuba hari n'ikindi gikorwa wari ufite muri federation mukashiramo n'izo gahunda zigendanye na sport yo kwibuka kugira ngo habe na message yo kwibuka waba noneho udakoze sport icyo gikorwa cya sport ushaka gukora nka forum cyangwa conference ntabwo ari ngombwa ngo muri federation mukore activité sportive azirongaza ari ikintu gitumye mubona abantu muha message kandi federation iba ari ngari so rero twasabye ko bidasaba gusa ko iba ari sport activité ya sport ushaka gutegura ibiganiro ushaka gutegura ikindi kintu gituma utanga message rero hari imbogamizi zitandukanye ubushobozi na gahunda ziba zifatanye zigahurirana ku buryo binanira federation kugira icyo yakora ariko rero uyu mwaka turizera ko bizahinduka umuntu wese azashaka gahunda umunsi wari wose waba adafitemo sport nubwo yaba atari activité sportive ikaba basi another sort of activity ibiganiro mu buryo butandukanye yes mu bihe byashize ndabyibuka nkiri muri komite olympique as a secretary general umunyamabanga mukuru hari ibyo twakoraga hakaba kuremera hakaba kubakira abatishoboye barokotse genocide ariko icyemejwe ejo bundi mu nama sinzi wari uhari nuko n'igihe dufite n'ubushobozi bishobora kutatwemerera kubikora ariko twemeje ko federation yari yose ishaka gukora icyo gikorwa yagikora ku ruhande ariko kandi ikabimenyesha niyo komisiyo ishinzwe igikorwa cya GMT kugira ngo dufatanye twese turebe ko twasanze nta mwanya uhari kugira ngo dushakishe aho icyo twese twahuriraho ariko byemeje ko buri federation ishaka kureba aho uko yakora igikorwa cyo kuremera ikakikorera within the federation ibifite abantu barokotse baba sportif cyangwa imiryango yabo yo ikitoranyizamo icyo bakora gusa bakatumenyesha kugira ngo tuassisting cyangwa tugire icyo tubafasha ariko kera hari igihe higeze kuba ko ho twese tureba umuryango umwe tukaba twabishyira hamwe tukagora icyo gikorwa nka famille sportive ako kwera igihe dufite twasanze byakoroha ko buri federation yakwitoranyamo igikorwa yakora cyo kuremera kandi twumva ari cyo kigiye kizakorwa neza ndumva ntaho bitaniye cyane n'umunyarwanda wese hariho amabwiriza ariho atangwa na leta cyangwa se n'ababishinzwe yo muri iki gihe cyo kwibuka ibyo byo ku musportif we dukwiriye kubifata nk'ikintu gikomeye natwe tukaba intangarugero kuko mu bintu byose bisabwa dukora muri za values z'aba sportif ni ukuvuga ngo ni ugukora ikintu uko gisabwa icyo ni icya mbere ariko natwe kurenzaho nk'aba sportif ni naho hazamo bya bikorwa byo kwibuka hari ibyo dukora nk'abanyarwanda muri rusange ariko natwe nk'aba sportif niho hahandi ho kuvuga ngo twibuke twiyubaka muri siporo yacu ntibibuza ko umukinnyi yakomeza training ariko kandi no kwitabira ibikorwa leta gahunda yashizeho muri iki gihe cyo kwibuka ariko nk'umusportif umenya ko uteza gukora ibishoboka kugira ngo n'icyo ukora kiguhesha agaciro performance ejo bundi zaboneke ntuhere mu gahinda ariko ukoresha imbaraga zawe mu byo urimo kugira ngo ejo bundi turabona igihugu aho kigeze twese turabizi 94 y'abantu bose baheranwa agahinda ntabwo igihugu cyari kuba kigeze aho kigeze
urabona ibikorwa remezo byose igihugu kigezeho nibyo abasportif nibyigihugu niba rero n'abasportif rero bateza gushiramo akabo bakibuka ariko biyubaka no gukurikiza amabwirizwa yashizeho yashizweho ariko kwibuka abasportif imiryango yabo ni ikintu cyo nubwo tugikora muri ibi gihe gito ariko ni ikintu gikomeza ariko bikaguha imbaraga nk'umusportif kwitoza gukora ibishoboka discipline kugira ngo ya ntego yawe igereho ni nayo idushimisha mu gihe ibyo twanyuzemo ababikoze bumva ko ntacyo bakoze kuko turibuka kandi tukiyubaka kandi tukagira intego yo kugera ku cyo dushaka kugeraho n'abasportif rero there's no difference no kwibuka no gukurikiza amabwiriza no gukomeza ya discipline kugira ngo na determination yo kukugeza ku kindi kiri imbere nk'umusportif ari mu rwego rwa performance ya sport nawe nk'umuntu ku giti cyawe mu muryango wawe mu gihe muri societe urimo n'abantu bakakureba bakavuga ati uri intangarugero nk'umusportif murakoze kandi turizera ko namwe nk'abanyamakuru ngira ngo tujye tubamenyesha iki gikorwa namwe tugafashanye kuko nibamara kuduha gahunda tuzajya tubamenyesha za federation muri amezi atatu aho bazakorera n'igihe kugira ngo tubashe natwe kugeza ubutumwa ku banyarwanda na only abasportif ariko n'abanyarwanda muri rusange kandi turizera ko tuzabigeraho hanyuma dukomeze twibuke kandi twiyubaka.